Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu yari ku meza mu nzu y'umwe mu batware b'Abafarisayi, umwe mu bo basangiraga ngo yumve amagambo ya Yezu aramubwira ati, "Hahirwa uzemererwa gufungurira mu ngoma y'Imana." Nuko Yezu aramusubiza ati, "Umuntu yateguye ibirori bikomeye maze atumira abantu benshi ngo basangire. Igihe cyo gufungura kigeze, yohereza umugaragu we kubwira abatumiwe ngo nimuze byose byatunganye." Nuko bose batangira gushaka impamvu zo kubyangira. Uwa mbere aramubwira ati, "Naguze umurima ngomba kujya kuwureba, umbabarire ntundenganye." Undi nawe ati, "Naguze ibimasa 10 byo guhingisha, ubu ngiye kubigerageza, umbabarire ntundenganye." Naho undi ati, "Narongoye none simbonye uko nza." Umugaragu agarutse abitekerereza shebuja, nyir'urugo arabisha abwira umugaragu we ati, "Hute ujye mu materaniro no mu mayira y'umugi maze uzane abakene, ibirema, impumyi n'abacumbagira." Umugaragu agaruka avuga ati, "Shobuja, ibyo wategetse nabirangije, ariko haracyari umwanya." Nyir'urugo abwira umugaragu we atongera, "Ujye mu mayira yo mu cyaro no mu mihora maze uhate abantu baze mu nzu yanjye bayuzure. Koko mbibabwire, nta n'umwe mu bari batumiwe uzakora ku biryo byanjye." Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristu. Bakristu bavandimwe, kuri uyu munsi dutangira ukwezi kwa 11 kwifatanyije nyine n'isi yose mu kwizihiza umunsi w'abatagatifu bose, ariko ngo twabyibutsaga kandi twagiye tubyibutswa, abepiskopi bo mu Rwanda bamaze kubona ko utakiri umunsi wa konje, umunsi w'ikiruhuko mu gihugu, kandi ari umwe muri ya minsi mikuru yategetswe tujya tuvuga ko tugomba kubahiriza, barawimuye. Nyamara amasomo atagatifu ya none aradufasha nayo kugira ngo tuzirikane kuri iryo hirwe Nyagasani aduteguriye. Twumvise uko uwaciye bugufi kuruta bose yahawe ikuzo risumbye, kuko nyine yagenje atyo Yezu Kristu. Kandi twumva uko ubu bukwe bwari bwateguwe, ibi birori byari byateguwe, ukuzirikana kwacu gushobora no kugera no kubanza gutangarira ibyo Imana idutumira itatuguriza. Yezu adutumira atatuguriza. Twe hari igihe dushobora gutumira kuko hari inyuturano runaka dutegereje, Imana yidutumira itatuguriza. Kandi nta rwitwazo dufite rwo kutitabira ubwo butumire. Koko hari igihe twitwaza imirimo ituma twica amatwi ku butumire, nyamara umuntu wese witabiriye ubwo butumire abona ko Imana n'ubundi isanzwe iri muri ibyo bikorwa twashoboraga kwitwaza, isanzwe iri mu buzima bwacu bwa buri munsi, n'ubundi Imana isanzwemo. Ibyo bintu twitwazaga
cyangwa se dushobora kwitwaza kugira ngo tutitabire ubwo butumire. Umuntu iyo yitabiriye bwa butumire n'ubundi yarasanzwe afite n'ibyo bikorwa, asanga n'ubundi nta kintu. Ni nkaho yakomeje kuvuga ati hanyuma se ubundi buriya nari ndi mu biki? Imana burya isanzwe iri mu buzima bwanjye gutya na gutya. Imana isanzwe iri no mu bucuruzi bwanjye. Imana isanzwe iri muri we muri ibyo bimasa bamugaye ndahingishaga mu mirima yanjye. Nta rwitwazo na busa. Umuntu rero umaze kwitabira ubwo butumire atangazwa no kubona ko nta mpamvu koko yari akwiye gushyira ku butumire bwa Nyagasani, ko akwiye kwakira nk'uko Nyagasani yakira bose, kwakira abandi ngo cyane cyane abakene, cyane cyane abacumbagurika, ibiremwa, ibirema, impumyi, ba bandi nyine badashobora kugororera utumije cyangwa se bigoye kugira ngo bazatange inyiturano. Niyo mpamvu navuga ngo Imana idutumira itatuguriza, ni ku buntu bwayo. Kuba rero turi koraniro, kuba twizihiza Ukaristiya ntagatifu, bikwiye kudushimisha kuko ifunguro dusangira ari ryateguwe na Nyagasani. Tuje gusangira atari ryo jambo ry'Imana gusa, ubu turi gusangira dusa naho turi kumanyurira hamwe, ubu ni nkaho turi kumanyura iryo jambo ry'Imana ngo turisangire. Ndetse dusangira n'Ukaristiya ntagatifu tukishimira ko Imana ariyo yaduteguriye. Afite nkaho buri gitondo Imana iba yaguteguriye ifunguro cyangwa se buri munsi. Tukanezezwa rero no kujya gusangira ku ifunguro Uhoraho ubwe yiteguriye, ku meza ubwe Uhoraho ubwe yiteguriye. Ntako bisa. Twatangiye turirimba ngo nta kintu cyaruta kwibanira n'Uhoraho. Barahirwa abagufiteho ubuhungiro. Nyagasani rero yifuza ko inzu ye yuzura, si ibiribwa n'ibinyobwa ahubwo ni ibyishimo ashaka kudusangiza. Nahoze ndikuzirikana ko amasomo atagatifu nibuka nyine kuri kukiriya cyumweru, buriya nubwo wenda tuza tutabitinzeho ariko mu bintu bikomeye cyane Zakewusi buriya abakwiye no kudufasha mu gitambo cy'Ukaristiya mu Misa, ni ukunezezwa n'uko twibaniye n'Uhoraho ako kanya, n'uko turi kumwe nawe, n'uko ari kutwumva, n'uko turi kumwumva, turi kumutega amatwi. Ibindi byose kuri Zakewusi bisa naho byari byagiye ku ruhande. Ntabwo yari yitaye ku magambo bari kuvuga, ntabwo yari yitaye uko yari yarabayeho mu byaha, ntabwo ari rekada, byose ni bisa naho byari byagiye ku ruhande. Ubundi Zakewusi yanaba n'urugero mu kuntu twagombye kubaho nko mu gitambo cy'Ukaristiya. Nta kintu kibaho cyaruta kwibanira n'Uhoraho. Kristo Yezu akuzwe. Nta kintu kibaho cyaruta kwitabira ubutumire bwa Nyagasani, yaruta gusangira ku byo Uhoraho yateguye. Zakewusi yageze ahantu ibintu byose asa naho yabyibagiwe, uko bamuvuga reka da, uko yabayeho reka da, noneho ahubwo yibuka icyo uko guhura na Nyagasani, uko kwibanira na Nyagasani bisaba. Nuko agaragaza ubuzima buhindutse. Ubundi Zakewusi ni n'urugero rwo kwitabira igitambo cy'Ukaristiya guhura na Nyagasani nyine. Uko twakwiye kubaho, kuko ibintu byose twabihaye undi mwanya muri icyo gitambo cy'Ukaristiya. Nuvuga ngo kuba ndi gutekereza ko ngiye guca muri supermarché, ngiye kujya ku isoko, hari imirimo y'umusaseridoti ngiye gukomeza nyuma yaho, dore ngiye kureba niba abakozi bameze gutya. Mu gitambo cy'Ukaristiya utwo tuntu twatunati nta kintu kibaho cyaruta kwibanira n'Uhoraho, kwibanira na Nyagasani, kwitabira ubutumwa bwe. Noneho nk'uko abigeza n'ubundi kuri wa musozi wa Taboro, akatwohereza gusubira muri bwa buzima busanzwe kugira ngo tuhageze ibyo byishimo yadusangije, kuko ntabwo ari ikibazo cy'amafunguro n'ibinyobwa. Aho nsoreze kuzirikana kwacu, dufite uruhare rero mu gutumira. Niyo mpamvu
utumira hari igihe ataha na frustration akavuga ati nagiye kuri wa mugarukira mana reka noneho umukateshista akavuga ati cyangwa se umubyeyi akavuga ati wa mwana noneho umutwe wo wafunze hagishaka kwitabira ntaje wa wundi twashakanye ahubwo noneho iyo mubwiye nibyo gusenga ahita arushaho kuzamura umugara cyangwa se umukoresha wanjye cyangwa se umukozi wanjye cyangwa se kuko dufite urwo ruhare mu gutumira rero uwo nyagasani cyangwa se uyu wari wahawe ubutumwa bwo kujya gutumira guko araza akavuga ati none ko banze undi wicika intege dore genda maze janahanga hari ahandi utaragera cyangwa hari metode yindi utari wakoresha kugira ngo genda ugaragaze urwo rukundo babwire ko birangira rero uhora bashaka ko inzu ye yuzura ashaka ko kiliziya yuzura ashaka ko kiliziya ihinduka gatolika koko rukusanya ashaka ko rwa rusange rw'abatagatifu koko ruba rusange asaba ko imbaga y'Imana ikoraniro ry'ibikoraniro koko ashaka ko nta muntu uhezwa kuri ibyo byishimo ngo abantu rero bari baratumiwe bakanga ibi ngibi nyagasani yabivugaga asa naho ari gukomoza kuko Isiraheli yahawe ubutumire none uhora akajya mu mahanga yose kuko Isiraheli yanze ubwo butumire ngo abantu bazakora ku biryo byanjye kwanga ubwo butumire bwa nyagasani hari icyo bivunja hari icyo bivunja nyamara kubwakira biduha ibyishimo Kristo waciye bugufi koko Imana yaragukujije wahawe ikuzo n'umutsindo kubera uko guca bugufi uwo ni wowe koko wongeye gukomanga ku muryango w'umutima wanjye usa n'usaba uruhushya ngo winjire nanjye ndakwemereye kuko nta kabuza unzaniye ibyishimo unzaniye umunezero.